Ndamureba se nawe si agahinda, twese tuba biri kundera agahinda. Ikintu kigutera agahinda ni ririya tabi, sibyo? Oya, uzabazirize, uzabazirize. Nje niba munaniwe muzashobore munanyirukanye muri uru rugo. Uragiye se? Nigendere, ndagiye nyine. None se ibyo nta bintu mpamvu uri kunkorera nibyo? Uzagwa ku gasi, uzagwa ku gasi. Oya, ubwo ndagiye, muzambebe, muzambebe none apfa kubaho gutya. Mama, mwiriwe? Yego. Mwicare se. Icara. Ese ko wicaye wenyine? None nakwicara hamwe n'andi ku mwese muba mwagiye? Wa mugenzi wanjye si wa murumuna wanjye ndawuhari? Nawe yagiye. Hagiye? Yagiye. Ariko mama, bitewe no kugukunda cyane, hari akantu mba nagukoreye keza keza, uramutse ukabonye nenza no mu Buhinde nanajeyo wananjanayo. Umva, wajeyo pe. Ahubwo weho na papa ko mbona mutishimanye? Siko, siko yagiye, yarandaye, yaragiye. Igihe mperutse kumva muri gushwana mu cyumba, wumva ngo papa aravanga amafaranga ganje, nawe avanga amafaranga ngo bwawe ngo naragakoresheje ibi. Hashize akanya ngiye kumva numva umwe ngo bwebwe, numva urukurira. Yaragiye, yajyanye amafaranga ko twaze twakujije ibirayi, aragenda. Twakwijije ibirayi, ya soro yacu iri hepfo mu Gwerere. Rwose yaragajyanye, akubita ku mufuka, aragenda. Ariko papa rero njyewe ndarebaga, ariko umunsi gumwe natashe kare ndavuye ku kazi, uzamwiyenzeho, urumva ni inama ari kukubwira ngo mama kuriya uragaragukubitse, niturangize nanjye nzaba ndi hafi mpagaze ngariya mfite n'ikibando, inze tumukubite, tumukubite ku buryo nzi ko ayo. Mana, nzabikira gute? Komera mwana wa. Komera mama. Urakomeye? Aha ntago ngomeye pe. Ntago ibintu byoroshe. Ndi kumva uri kuririmba indirimbo z'agahinda gusa. Mfite agahinda katoroshe wa mubyeyi we. Zakugendekeye ute se? Banywanyi banje bariga bakarangiza, ariko njye sinzi impamvu mutandira ngo ndangize kandi mbona mwishoboye. None reba, ni njyenyine, isiko yabaye urusamba, aragenda amafaranga rwose arakajyana, none sinakora iki? None se ugize guca ugafatanya na murumuna, ugafatanya na mukuru wanje, ko mbona mufite amafaranga ngani ndo mwandihira, wenda nanjye ndo nazabibuka hari ukuntu bya Imana yabigize neza. Iwe si yagakure ko yirirwaga aragenda buri munsi, buri munsi akaza bwije uko yanasinze. Oya, ariko umuganije ngo umubyeyi ukavuga ati rero dore papa yaradutaye, iswe yarabataye, noneho uko uriya murumuna wawe turebe ukuntu tumwigisha azarangiza, wenda azagira icyo tumara mu minsi ziri imbere, ariko mwaranze ubwo none nzabikirara dufite amafaranga. Uzicara. Nawe nduyarebe Urahinga. Rwose simbizi. Uje urahinga nk'abandi bana. Ntacyo ndako nese nahinga ngirihira. Umva ngo ukiri ujaje urajya ngo guca nja gusoma imishogo akaba ari zonjya mwagiye kwirira, mwagiye no kwinywera, none sinabona amafaranga yo kugurihira gute? Oya, njyewe ubundi njyewe kuja kunywa n'abo bantu mba ndi kubona twiganye, ukabona bifite diporome, njyewe nta kintu, ngagira agahinda, ngagenda ngagenda ngavumba n'abandi ngo nta n'amafaranga mba mfite. Ahubwo mwe muzashaka amafaranga munyiteho murebe ko nzasubira kunywa. Ese ahubwo ikiri kubura ni iki? Buri munsi uravumbaga cyangwa n'ibiteri birasindisha? None hari mu mwanya wanje uvuga ati njyewe, hari mu mwanya wanje uvuga ati njyewe reka ngwino ngugure icupa twariganye, nubwo bameze nk'abagutereranye, ariko mvuye ngugure agacupa, ariko nanje ndanzongera kuja gusoma agacupa, mutangire munyiteho, ubwo ndihanye. Nawe turayikubita. Ko mutaga nijoro si? Oya, njyewe ubwo ngiye kuja ndataha kare. Kumva nanjonje ahubwo. None ubwo nateka iki, nateka iki? Sindago watetse ku manywa? Ntago natetse. Nashatse imishogoro, nizo nariye zonyine. Nawe wajya imishogoro se? Nawe se waziriye, nanjye nazijya. Ntabwo wazirya. Ahubwo hari akantu naguteguriye, kubera ko urukundo ngukundaga cyane, nubwo uriya murumuna wanjye duhora dushotorana turwana, ariko arebye nabi ntanamukuramo n'umwuka ngo awuhize. Mugapfukisi kandi muvukana. Nyine turavukana, ariko ntabwo ureba ibintu byaba ari kungorera. Mujye murihanganira. Hari ukuntu ndebaga, ahubwo ngomba ngwereke. Mbese uca urahumye? Nahumye. Huma. Kandi mbumye. Reka utuntu mba naguteguriye. Mbese umeze gutya? Kandi mbumye. Hmm? Ndahumye. Mama, duje uragira isoni, uri kungirira isoni, ndi umugabo wawe. Oya, ndasoni. None se wowe ukuguriraga umuntu ukanga kubimwereka ngo bira? Kandi ni surprise, surprise zibagaho. Ahubwo bo mbifitiye amatsiko, binyereke mbirebe. Huma ngwereke surprise. None se mbume kandi uzi ko wabinguriye nk'uko bimbi? Njye naguze ntabyo, nzakugura na niba udashaka gukora surprise, njya gukora surprise. Genda uje gushaka siko rero aze dufatanye kukuruhira. Ubwo nawe uranyanze ubwo. Ndi Niba ndaba nka data simbizi. Hano habaga imyenda zifuze, none imyenda zagucika iyo zabaye ibirema, cyangwa mwamwirirwaga mwigize abasazi ku ngufu. Aka ni agahinda, mwe mumugire mungore surprise, mureko ndaraba Dore muzima. ipantaro nshyashya yo waguze, dore cyangwa ushaka gucukura n'uturayi tw'abantu. Oya, ibyo mwangoreye birahagije, reka mbe ngiye, ubwo muraba muri kubitekereza. Ewe, mwigize ibisambo, mujye muraza mwicare hamwe na nyoko. Ah, mama, mama. Komera cyane. Mwana wawe, uzi ko ungundaga, urakoze. Komera cyane. Nayo ikindi cyo kirirwaga Kiraba ari cyasinze. igisazi, Umva, kiriya ni kirirwa igisazi. kiranywa, icara. Hanagura nicare nduza. Ibaze nyoko ari guhanagura, ipfa kwicara. Cyangwa zisubize. None se imyenda zo wambaye zo zirafuze, kudafuraga? Ndakunde, ndakunde. None se wambere za faranga aja kwinywera? Ibaze ngo uje kunywa, wigize ngaswa. Ago nari ndaja kunywa, nakakuguriyemo inkweto, ahubwo mbara urebe ko zigukwiye. Ndi kubona tunangwiye ahubwo. Uzi Ambara ko nari nabuze n'inkweto. Nari nabuze n'inkweto kuko zari zanjaziye. Ziriya ni ukuzita. Ngo pe. None ubwo. Icara. None se utanyweye ntabwo waryama ngo usinzire? Ese ndicara ubwo ni inzara yose? None si nanjye do gutuka mu gitondo na nijoro ndinariye. Ubwo reba inzara iranyishe. Reka se ziba ziri no kunduma nazo. Noneho ndaguraraga mu nzu, ariko noneho nagwishije. Ese hari aho ndaraga ko mwanze kungura matera bashyiraho ibishogoshogo? Umusore ungana nawe ukoraga go kunywa, do inda zirakujanye. Ndagarizo nuko Do ndi uri guhungura kuzana hano. urushi rw'inda. Nuko ndi guhungura hano, mama. Ariko ntihumanirwa, noneho inda zirakwishe, zirakwishe, zirakumugaye. Ariko uriya murumuna wacu, uriya murumuna wanje, nubwo wabonaga ndi kumwubaha, ntisinjira. Ni iya kangahe mbikubwiye? Ni iya kabiri. Ni iya kabiri. Ubu tujye turi gukora mu murima, dore turi kugira ute, turi kunyotana, ariko nkavuga nganje mukuru, ndabona nahwana nawe. Urumva? Nari muri kubivuga gutyo, yabimbabaje, babimbabaje, babimbabaje, ati ndabona nahwana nawe, ariko njiwe ngiye kuzasanga namuvunye. Muba muri gupfikisa. Namuvunye guca burundu, namuvunye. Ibaze muravukana muri amahashyo, mukagwana, mukagera n'igihe cyo kuvunana. Ese reba, ejo bundi yankubise inkoni y'urutugu rwari ruvunitse. Se wari uhari? Sinamuretse. None ubwo. Mujye uje unamureka. Akundi kubona umukundaga, ngiye kuzava no muri iki gihugu Uje rero nje mu unamureka. Buganda None cyangwa se muri Kongo. Ubundi. Maze iminsi ndi gutembera nzi ko mwanyanze ubona mama. Jewe nanjye kutwara kwanze. Mwaranyanze pe, sinzi ico mwanjijije. Ewe, ndagahinda karanyishe nubwo uri murumuna wanje. Urutwa nabo ngo nyanje twiganye Ndi mukuru wawe, tungarangiza. Ntabwo ndi murumuna wawe. Umva, ikintu cya mbere, ikintu kigushuka cya mbere, ririya tabi igihe uba uri kunywa se uba wavanzemo ibika? Ni umujinya mwandeye, mba ndikora ngo niyibagize utubazo inze njyame kugira ngo ndabakubitira mu nzu. Unywa mugo uri kunywa iki cyangwa? Mba ndi kunywa itabi risanzwe, ariko nimukomeza biriya nzavanga n'urumogi ku buryo mutazangira umunsi gumwe. Ntabwo waba unywaga itabi risanzwe ngo ukore biriya. Ahubwo umva nkubwire inama, murumuna wanjye. Ndikumva. Ndagukundaga cyane kandi. Ntago wangunda ngo mbe ikirara ku muhanda n'amafaranga uba ufite, ngo unanirwe ngo nayo kunyigisha ufatanyije na mama, ngo urankunda. Ibyo bintu nibyo nangaga mwana. Umva se, iryo nta ni itabi riri kukunguza ahubwo. Umva nkubwire, unywa mugo rigabanye singo kuko nageze mu cyumba cyawe nzangamo ubwoko bwinshi bw'amatabi, nubwo niba ari za mubu riharande hanyuma ni muki? Naregure mu Buhinde. Ni mu Buhinde. Baryita siga. Gabanya ririya tabi, ugabanye n'inzoga, ugabanye n'abagore, dore kari agakobwa karaye.